mwese abadukurikiye Kwizera STV ndongera ndabasuje nimugira amahoro y'Imana. Nitwa Niyonsenga Emmanuel uzwi ku izina rya Papa Jenison, hanyuma ndabasuje aho muri hose, abari mu Rwanda, abari hakurya y'u Rwanda, mwese muhabwe umugisha n'Imana. Nongeye kandi nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana Imana ishyize ku mutima wanjye ngo turiganire uyu munsi, aho muri naho muzabumva muri mwereye mwese mugubwe neza. Dusome ijambo ry'Imana rero igitabo cya mbere cya Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 19, turasoma umurongo wa 11 n'umurongo wa 12. Haravuze ngo Sawuli ahera ko atuma intumwa kwa Dawidi ngo amurinde bazamwice mu gitondo. Maze Mikali muka Dawidi aramuburira aramubwira ati, iri joro nutiyarura ejo uzapfa. 12. Nuko Mikali amanurira Dawidi mu idirisha agenda yiruka arahunga. Amen. Reka tubihuze nahangaha mu byakozwe n'intumwa igice cya 27, byakozwe n'intumwa igice cya 27. Turasoma umurongo wa 42, tugeze hepfo ku murongo wa 44, byakozwe n'intumwa igice cya 27. Umurongo wa 42 aravuze ngo abasirikare bashaka kwica imbohe kugira ngo hatagira uwo muri zo woga agacika, ariko umutware utwara umutwe ashatse gukiza Pawulo agwabiza imigambi yabo, ategeka yuko abazi koga biroha mu mazi kugira ngo abe ari bo babanza kugera ku nkombe. Umurongo wa 44, n'abandi nabo bamwe bagenda ku mbaho, abandi ku bindi bivuye mu nkuge. Nuko muri ubwo buryo bagera ku nkombe bose barakira. Amen. Ndabanza gushimira Imana iduhaye umwanya mwiza wo kuganira namwe aho muherereye mu mpande zitandukanye z'isi. Ndashimira Imana ko ituzi neza, ndashimira Imana ko dufite umugambi mwiza muri uyu mwanya. Ndagira ngo aho uri nawe uhumurike umutima wawe ugire ihumure, Imana irakuzi kandi Imana iragusobanukiwe. Hanyuma muri uyu mwanya ijambo Imana ngiye kuma kubaganiriza ni ijambo rifashije umutima wanjye. Murabizi ntabwo umuntu yafatanga utamufashije, nanjye ndabanje kurisoma ndafashwa, numva ndanezerewe, riranshimisha, numva riranyubatse, numva nkwiriye kuryubakisha namwe ngaho muri. Hanyuma muri iri jambo dusomye mu magambo atandukanye mu bitabo bibiri bitandukanye, igitabo cya mbere cya Samweli n'umu byakozwe n'intumwa. Muri ibi bitabo byombi ijambo nakuye muri ijambo rimwe umuntu wese yakumva. Murabizi mu ijambo ry'Imana ntabwo abantu bose tubyumva kimwe. Hari uwumva ijambo ry'Imana akumva nk'ara gusoma amakuru usanzwe, hari uryumva akumva n'ibintu bidasanzwe gusa biri aho ngaho gusa bitari, ariko ijambo ry'Imana ubwaryo ni urufunguzo. Tumaze tubyemera mweho, ijambo ry'Imana ririmo umuti, ijambo ry'Imana ririmo ubuzima, ijambo ry'Imana ririmo ubushobozi bwo kuvana umuntu ahantu ari rikagira n'ahandi rimutereka. Ijambo ry'Imana gusa ntabwo rigombera amafaranga, oya, ijambo ry'Imana ririhagije kukuvana ahantu riri rikagushyira ahandi. Muri iri jambo ry'Imana, ijambo nakuyemo uri bwumve, yaba ari umwana mutoya, yaba ari n'umuntu utumva ijambo ry'Imana neza, uwo ari wese uri buryumve arumva icyo Imana igambiriye kuvugana nawe. Muri iri jambo icyo Imana ivuze ni noneho iravuze ngo iracyafite ubundi buryo. Ubwo rwa kandi turahanuye ni we duhanuriye, ni we Imana ivuganye nawe. Imana iravuze ngo iracyafite ubundi buryo, Imana iravuze ngo iracyafite ubundi buryo. Mu ijambo ry'Imana akenshi turisoma iyo utari umuntu uyobowe n'umwuka wera, akenshi ushobora kugira ngo ni itangazamakuru risanzwe, ariko ijambo ry'Imana ririmo ubushobozi bwo kuvana umuntu ahantu yasizwe rikamushyira ahandi. Aleluya, aleluya. Ijambo ry'Imana ribashisha umuntu kugera hatari kuzagera. Ijambo ry'Imana rigukingurira imiryango so na nyoko batari kuzakingura. Ijambo ry'Imana rikurinda
ugize umukaga n'amakuru muza amateka ye cyane ajya kuragira intama aziragira bakuru be ari abahanga mu gisirikare aziragira bakuru be ari abantu bafite ubushobozi bwinshi ariko kubera uko yavutse n'uko ari n'amateka ye bituma ajya kuragira intama ngo n'uko yavutse ari umuhererezi hari igihe n'amateka atugira aho ukundi wishakiye umuntu akavukira mu muryango agasanga bameze nabi nawe akazavuka ameze nabi umuntu akavukira mu muryango agasanga barira nawe akazakurarira umuntu akavukira mu muryango kubera amateka y'uko yavutse gusa bimwohereza mu butayu Dawidi ngo agere mu butayu nubwo yari umwana wo mu muryango wari wishoboye nusoma bibiliya bibiliya avanga uyu mugabo witwa Yesayi yari umutunzi w'intama nyinshi ntizagiraga umubare kandi icya kabiri yari afite abahungu bakomeye mu ngabo zo kwa Sawuli icya gatatu uyu Yesayi yari umuturage wari uzwi muri uyu mudugudu uyu yari azwi neza i Betelehemu bivuze ngo uyu muhungu we Dawidi nubwo yagiye kuragira intama ariko yari asize iwabo urugo rumeze neza ariko kubera ko yavutse yavutse ngo ari bucura ngo yavutse ari umuhererezi ngo we ntibyamubera reka mbabwire itanga ubundi buryo igira ukundi kugenza itanga ubundi buryo igira ahandi kuvana naho igushira Dawidi ngo ajya kuragira intama agereyo mwibuke ko afite mu muryango umeze neza agezeyo aragira intama ariko muri uko kuragira intama akora akantu keza ndibuze gutindaho ngo nubwo aragiye intama mu butayu ahantu hatari ibyo kurya ahantu hatari amazi ahagije ahantu hatari inzu yo kubamo ngo agire umwanya wo kubana n'imana neza abana n'imana neza arayubaha kandi ayubahira mu butayu akenshi naragenze nsanga abantu dukunda kubaha imana tunezerewe cyane abantu bakunda kubaha imana bariye bubaha imana bambaye neza bubaha imana bafite amazu rimwe na rimwe bubaha imana ariko Dawidi ngo yubaha imana ari no mu butayu Aleluya. Ngo yubashye Imana icyo nkundira Imana nuko umuntu yubashye neza ntimuvanaho amaso mbibutse ko ubutayu bwose umuntu yaba arimo iyo yubashye Imana Imana iramukurikirana aririmba ngo umwanya we muremure awushyira kukubaha Imana ngo Imana imurerana mu butayu ubanza wibuka ubutayu ubutayu ni iki n'amaso abamo mu butayu ntawe akugama izuba mu butayu imvura igutangiriraho ikakurangiriraho mu butayu abantu barakuvuga ejo bakakwiyongeza mu butayu inzara irakurya ejo ukongera ukabwira mu butayu nta mazi yo kunywa nta bihaza mu butayu ngo ariko nubwo bidahaza Dawidi agira umwanya wo kubaha Imana twihuse mu kubaha Imana muzasome neza muzabyumva cyemere cyasomo 16 aza gutoranywa n'Imana Imana ituma Samweli nk'umuhanuzi kujya kwimuka umwami mu bana ba Yesayi ngo ageze kwa Yesayi Yesayi nk'umuntu ufite abahungu bakomeye azana abahungu be bose uko ari batandatu nusa muzabyumva Eliyabu Bashama Abinadabu n'abandi bose ngo baraza baca imbere y'umuhanuzi Samweli ngo Imana irahakana kuki Imana ihakanye nuko aba bose nta mutima bafite wo kubaha Imana iyo umuntu yubashye Imana Imana imuhuza n'uburyo bwe turaza gutera kuri uburyo bw'Imana mbabwire uburyo bw'Imana uburyo buhuza Aleluya Bibiliya ivuga Dawidi ngo aratoranywa asukoha amavuta nusa muzabyumva imbere y'abakuru be nibajije ko aho barebaga uko bari bameze uwo munsi asukoha amavuta ariko nta kindi gitumye Imana imutoranya muri bakuru be nuko yubashye Imana iyo umuntu yubashye Imana neza Imana imushyiriramo akantu abavugo z'iyi minsi aravuga ngo ni gushyiramo imiyaga iyo umuntu yubashye Imana neza Imana imucije akayira iyo umuntu yubashye Imana neza Imana imugeza ahantu famita akamugeza tuzabivuga ubu iyo umuntu yubashye Imana neza imucira kanzu umuntu wese atakaguciri ndashimira Imana itugambiriye ubundi buryo Dawidi ngo amaze gusukwa amavuta yarishimye nusoma Zaburi ya 30 ku murongo wa 11 na 12 uzabyumva yaravuze ngo ihinduye umuborogo wanjye imbyino unyanyuriye ibigumira byanjye unyenyeje ibyishimo aya mavuta yari afite agaciro gakomeye aya mavuta nta umuntu wese uyasutsweho mbibutse ko yari amavuta ya kabiri aya mbere yasutswe kuri Sawuli aya mavuta ya kabiri yari asutswe kuri Dawidi asutsweho aya mavuta yari amavuta afite agaciro gakomeye cyane ariko ntiyita ku by'ubuzima hinduriwe ngo arushaho kongera kubaha Imana ngo asubiraho ibyabera ngo atakasubiraho byaturutse ntazareka Imana ntazayibagirwa ikantakariza icyizere ngo agezereraho ngaho niho Imana yamurebeye ibona igumije kugira umutima wubaha Imana
Imana isanga amavuta yasuzweho ataraye kuguma mu butayu. Ndi gusatira kunjiho twasomye ngo Imana mu ntekerezo zayo isanga akwiriye kuva mu butayu akazi bwami, kuko icyo yasuzweho kiramwemerera kuza mwami mu gihe kizaza. Hanyuma Imana igambirira kumuvana mu butayu kugira ngo azi ibwami, amenye uko ibwami bitwara, uko bahagarara, uko bagenda n'uko bavuga. Ageze ibwami, Dawidi mwibuke ya mpano yo gucuranga ngo yahoraga acuranga buri mugoroba no kumanywa ngo umwami akanezerwa. Ariko rubanda n'ibyegera by'umwami n'abagaragu ngo batangira kureba Dawidi, ngo amaso yakora kuri Sawuli batangira kuyahanga kuri Dawidi. Ngo ishyari riravuka, ati uyu muhungu mwene Yesayi w'i Betelehemu, ko tubibona ari akana gatoya, ni buhererezi, ntabwo byemewe ko umuntu w'umuhererezi yaba umwami, nta nubwo yaba umuntu w'imbere, none bacuranga abantu bakanezerwa twakora iki? Ngo Sawuli agira ishyari. Reka mbabwire, nubwo ishyari rihari ariko itanze ubu buryo, nta muntu uzatunyeganyeza. Itanze ubu buryo, nta muntu uzabuvanaho. Bibiliya ivuga iki ngo agumya gucuranga? Umunsi umwe aho twasomye ngo Sawuli yamwitegeye ngo uko acuranga ngo abone abantu banezerewe bafashijwe, aravuga ngo uyu muhungu nubwo ari umukwe wanjye, nubwo ari umugabo w'umukobwa wanjye, nkwiye kumwikiza. Uko naguma ahangaha namenye amakuru ko yasukiweho amavuta, kandi ayo mavuta sinzi aho yasukiweho. Ndashimira Imana ko ituvugaho badahari, ariko ikazabisuhuza bahari. Sinzi aho yasukiweho ayo mavuta. Aya mavuta none yazasohora, byazaba nazaba heshye, aho umuryango wanjye ntiwazabura icyo kurya. Ngo agira ishyari, yibwira kwikiza Dawidi, yibwira kumwica, yibwira kumuvanaho, yibwira kumurangiza, ariko Imana igambirira kumuzamura ikamuvana hari ikamushyira hano. Ndashimira Imana ko imigambi ya Sawuli ubwo Imana itanze ubu buryo ntikidufashe. Ubwo imigambi ya Sawuli ntago iza gusura, kandi Imana iduhaye ubu buryo bwayivuze. Ndashimira Imana iduhaye, ndashimira Imana. Bibiliya ivuga iki? Dawidi umuhungu naramukunze, ngo mu gihe ari gucuranga ntiyitaye ku bantu bamureba. Abantu b'iki gihe bashaka bafashwa kenshi, cyangwa se bashaka kwigaragaza imbere y'abantu. Ntago nusoma Bibiliya, ntago yigeze yita ku bamureba. Yakomeje umurimo wo gucuranga. Uku gucuranga mbibutse ko bivuze kubaha Imana. Yakomeje kubaha Imana nubwo abantu bamureba, nubwo bamuvuga, ngo akomeze kubaha Imana. Kandi bariya baravugaga ngo ariko mu kubaha Imana haboneka mu gisubizo. Sawuli ngo yegera icumu ngo ajye kurikurura, hacyari ubundi buryo, hacyari ubundi buryo ngo akururira icumu Imana imureba. Iri cumu mbibutse ko iyo umwami yarikururaga, yarifataga, byanze bikunze yaricaga. Ariko ndashimira Imana ko ibyo umwanzi wacu agambiriye Imana ibitesheje agaciro, hamwe n'uburyo Imana itanze imigambi ya Sawuli itaye agaciro, hamwe n'uburyo Imana itanze imigambi ya Satani itaye agaciro, hamwe n'uburyo Imana itanze imigambi y'umubisha Imana yivanye ku buzima bwacu, hamwe n'uburyo Imana itanze Imana isoje isezerano kuri twebwe. Bibiliya iravuga ngo Dawidi akire gucuranga, ngo Sawuli ryacumu ararirekuye, ngo riratambutse kandi ryaje byihuse. Ariko ko ari gucuranga, uko agenda gake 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 icumu ritambuka, agiye umunsi itambuka inyeganyije gatoya, ngo rimuca hafi y'ugutwi rifata urusi. Kandi uyu muhungu ayikunda. Kuki Imana yemeye ko icumu rifatwa kandi uyu muhungu ayikunda? Imana ifite ubushobozi bwo kubuza abanyamahanga, bwo kubuza abapagani niba kugenza uko bashaka. Ariko uyu munsi Imana iraza kubyemera kugira ngo Dawidi amenye neza ko urugamba rugikomeje. Niyo mpamvu icumu ryafashwe kwari ukugira ngo Dawidi atazigera yirara, agire ngo yagezeyo. Ndagira ngo uhumurize ibyo urimo none, ibyo urimo uyu munsi wa none, si wowe wenyine, si wowe biriho gusa, n'abandi birahari. Ni ukugira ngo Imana igaragaze ko urugamba rugikomeje. Ndashimira Imana izi ko turi mu rugamba, hanyuma izi ko turi ku rugamba rero iduhaye ubundi buryo. Nyine ndayishimiye impaye ubundi buryo. Ndashimira Imana itanze ubu buryo. Iyo uburyo bw'Imana bubonetse, abana mu rugo baraseka. Iyo uburyo bw'Imana bubonetse, abantu barongera bagakundana. Iyo uburyo bw'Imana bubonetse, uwari warabuze uko bigenza birakunda. Mbibutse ko ubu buryo
bwigeze buboneka umunsi umwe kuri ba bahungu bari bagiye kuroba bakesheje urubaroba Petero na bagenzi be Yohana 21 muzabisoma ngo bakesheje urubaroba ko mbibo aho bashira hose aho bategeye aho bashakishirizaga aho bazi ko ari buva akantu ni ibumoso kubera ko Imana itari kumwe nabo ariko ngo mu gitondo cya kare Yesu ngo ahagara mu kibaya cy'inyanja arabahamagara abaza ngo yemwe bana banjye mwe nubwo basi nibadevihoga mu muhamagaro ariko Yesu aracyabakunda ndashimira Yesu utajya uduhana ndashimira Yesu utwita abana ndashimira Yesu ukidukunda turi ku mutima wa Yesu turi ku mutima wa Yesu hanyuma arabaye ngo hari ikiri mwafashe ngo basubiza n'amaganya menshi tuno kuri data uje nose uravuga iki atubwiye iki ko ntacyo twabonye dukeshije utoroba kandi twazivuye mu rugo dusezeranyije ababyeyi ko ubwo ariko bari buriye n'abana bacu dukeshije utoroba ntacyo twabonye ngo Yesu ubwo yababwiye yarabwiye ngo noneho bwari ugiye gutyo ntacyo mubonye mwari mutahiyeho ariko aho ngaho hari iburyo Imana ishimwe igiye kuduha iburyo wakira uburyo bw'Imana udukurikiye wakira uburyo bw'Imana umaze gushakisha Imana umaze gushaka ukishaka mu gitondo ukishaka nimugoroba ukomera nk'ukomanga ariko umuntu bakingura nubwo itavuze ariko yabyumvishe nubwo itagusubije ariko yarayibonye niyo mpamvu muri uyu mwanya ivuze ngo niwakira uburyo bwawe mu izina rya Yesu hanyuma Dawidi tumugarukeho ngo icumu ritambutse araribona abona urugamba ntirworoshye ngo yegera Mikali ngo ati mugore wanjye tutashye so ni umugome ngo barazamutse bagiye mu rugo bararyamye Dawidi nk'umukozi w'Imana yararyamye risinzira risigura niko yari ameze ntajya mutera gugowe yari azi ko afite Imana ubundi mu buzima bwacu ntabwo dukwiriye kugira urwago bizaba none n'ibizaba ejo Yesu twamenye atubereye maso ngo arisinzirira Mikali umugore we ngo ntihigeze asinzira mu kwegurirido cyangwa se mukura mu idirisha abone ba urugo rw'iyo rwazengurutse kumbi haje abasirikare batumwe na se kujya gucunga urugo rwe ngo ije mu gitondo bazamufate bamuzane bamuzanire amwicira abantu bareba ariko icyo nkundira imana nubwo satani yapanga nuko abarozi badupangira nuko abagizi nabi badupangire ariko Imana iri hejuru y'imipango y'abantu bose Imana iri hejuru y'imipango ya Satani ngo nuko bateguye abasirikare kujya kurinda Dawidi ngo amwice Imana itegura ubundi buryo iza kurokora nk'umukozi wayo reka mbabwire iyo umuntu yubaha Imana iyo umuntu akorera Imana byanze bikunze Imana imunyuza mu busabusa agatambuka noneho ngo abasirikare bagota urugo rwo kwa Sawuli bari baruzi neza bari basobanukiwe ni inzu z'ibwami barahoraga bari bamuzi neza nawe urabyumva Dawidi ni umukobwa w'umwami ntabwo umuntu yaba ari umukobwa w'umwami ngo abasirikare b'umwami babiri ko ahantu umukobwa atuye bari bahazi neza ariko nubwo bahazi ntabwo bazi icyo Imana yamuvuzeho reka mbabwire nuko abantu bakubona none nuko bakuzi nuko wabona ugenda wambaye uko nguko urya uko nguko ukodesha byanga wo mu buzima bugoye ntabwo bazi icyo Imana yakuvuze hirya gatoya Imana ikwihereye uburyo kandi icyo nkundira Imana Imana itanze uburyo Imana itanze uburyo n'abagiye baragaruka Imana itanze uburyo n'abakunenze baragaruka ndashimira Imana iduhaye uburyo ubwo itanze uburyo rero twitegure kwakira impinduka mu buzima bwacu twitegure kwakira impinduka mu bana bacu twitegure kwakira impinduka mu miryango ngo Dawidi yisinziriye Mikali aramukomanga ati kanguka mugabo wanjye twatewe ntiwabimenye twagoswe kandi abakogose njye ndabazi neza n'abagome barica ejo mu gitondo uzapfa ngo nawe nubwo yamukundaga abona nta kiri mu mumariri yanzura ko atangiye ko agiye gupfa buriya wenda yamusabye kuraga niko nibwire ariko nubwo amukunda adafite ikiya mu mumariri hirya ye haracyari amaboko y'Imana hirya ye hari imbaraga Imana ifite ndimo nifuza kuhura n'amaboko y'Imana ndimo nifuza ko Imana ikora imirimo n'ibitangaza ndimo nifuza ko bongera guhabwa ubundi buryo butandukanye n'ubw'abantu iyo abantu baguhaye narabigenzuye cyane iyo abantu baguhaye baguha ibituzuye iyo abantu baguhaye baguha ibidashobotse ariko iyo Imana ivuze ngo niwakire uburyo
Alleluia. Never talk hug, but if it is, Nashimini mana. If give us the wound, would you? Niwa cheer now a good tongue. Oruhabga gus. I'll come watch a good tongue now. Ora, are you a bamba? Sur, oh no, sur. Mabdusor and high end. No con had your feet. No achirego sur. Ora, ubabash. Utishim. Fugaban. Niwa chirego sec. Bibiri vuzich ngo nubwo ari ninjoro aryamye umugore akimukomanga akangutse Dawidi ngo arebye hanze arababona nosoma zaburi ya 14:8 haravuga ngo undinde nk'imboni y'ijisho umeshe mu gicucu cy'amababa yawe undinde abanyabyaha banyanga niba banzi banjye bashaka kunyica iyi ni zaburi ya 14:8 Ni zaburi yasenze igisonyesha iryo joro yagose ngo asenze ntajwi yumvishe isenze ntayereko yagize ariko biyutse ko yidusenga Imana irumva yidusenga Imana irakora yidusenga Imana irareba ngo gisenga haleluya ngo Imana yibutse umugore we Mikali kujya kureba hagana mu gikari umva aka kantu Imana ikoze bitewe n'isenyesha senze ikiryamira gusize kubyare kugenda ko asikisenga Imana yibutse Mikali akadirisha ko mu gikari ngo akagezeho asanga ni kagoswe reka mibutse ko yuko nasenga Imana ishaka mu gikari iki kandi turabagaho kwihamya dufite ukuntu tubizi hari gikari Imana ibitsa ahantu mu gikari Imana ifite rero iguze n'uburyo bwawe ngo bagisenga ari turisi Mikali hageze ngo asangaho ntibahagose nawe umbwire abasirikare b'ibwami batojwe bazi gufata bazi kurinda ariko mu gikari ntibahaje kuki batahageze hagati y'igikari no kwirembo hagati y'igikari no haruguru inzu no munsi inzu Imana yasizeho umupaka hanga n'uburyo Imana itanze igushije umupaka ntarengwa hanga n'uburyo Imana itanze igushije uruzitiro ngo ntibahagera Imana ishimwe cyane Bata hagaze ngo ajye amugango mugabo wanje wigira ubwoba hariya mu gikari nabonye inzira aho niba hageze birava ngo araza munyuzamo agenda yiruka arabacika arahungo umva ikintu cyanshimishije nuko abahunze ntibabimenye ngo barayahunga ijoro ryose bazi kuwo barenza kiraho ngaho umva gishimishije iburyo bw'Imana buhabonetse iburyo bw'Imana bukugotse nibyaguhigaga bisigara bizi kukiraho ngaho kandi wagiye mbifurije kwati uburyo bw'Imana mu izina rya Yesu uburyo bw'Imana bucinzira zitari ziri uburyo bw'Imana bigushyiraho igikari uburyo bw'Imana buguhuza n'akadirishya kawe uburyo bw'Imana buguhuza n'inzira uburyo bw'Imana buguhuza n'amahoro uburyo bw'Imana bukurwanyiriza ibyakurwanya uburyo bw'Imana gusa ni wakira uburyo bw'Imana butuma ubona icyo wari warabuze Bibiliya iravuga ngo uwo munsi bukeye mu gitondo bagiye kureba mu nzu basanga Dawidi yagiye kera ijoro yagiye n'ijoro hanyuma ngo arabacika yigendera arahunga yigira mu buvumo bene data aho twasoreje byakozwe n'intumwa ni cya gihe Pawulo n'intumwa barimo bambuka bagiye muri itari bagiye kuburanwa ngo bageze mu nyanja hagati ngo umuraba mwinshi uratera badafite aho bari bwambukire kandi aho bagomba kwambukira hariya hari umuraba ukomeye cyane mu nyanja ntibarafite uko bagarura ubwato ngo Pawulo asenze Imana irababwira ngo humura muri mwebwe hagati muri wowe nta n'umwe uzapfa nta n'umwe uzagira icyaba njye ndacyari kumwe na ubuke Dawidi na arababwira ati ni mutuze njyewe navuganye n'Imana Pawulo yambwiye ko Imana yanganirije mbwe ko nta n'umwe uzagira ikibazo ngo ariko abone umuraba mwinshi bakuku mutima bagira ubwoba nk'ubwo n'umunsi wa none ngo bakuku mutima ariko mbibutse ko Imana ni mu ruhande rwacu niyo muyaga waba mwinshi gute Imana igenda uhosha ngo inkuge babona bagiye kurengerwa hanyuma ngo mutware uriyobe umutwe w'abasirikare atanga itegeko aravuga ngo mwebwe abazi koga ni bande baragaragara asaba ko biroha mu nyanja ngo bakiroha mu nyanja bari koga inkugi kwizenguruka isekuru
intaza ngo irameneka icyanshimishije n'abatazi koga aleluya n'abatazi koga imana ibaremera uburyo bwo kwambuka aho ngaho reka mbabwire ngo uwo mwanya nkujya imenetse uwegereye akajerekani karimo aho ngaho aragafata uwegereye urubaho ararufata bibiliya niko ivuga ngo bamwangukira ku mbaho abandi ku bindi bivuye mu nkuge ngo bose bagira ku nkombe bose barakira iyo uburyo bw'imana bwaje n'umuyaga mu nyanjira hosha iyo uburyo bw'imana bwaje umuraba wateye iwawe urarangira nkundira ahantu uri uwo duteze amatwi wakira uburyo bw'imana uburyo bw'imana bukuvugira utakivugira uburyo bw'imana buguhesha kwiga utari uko kwiga uburyo bw'imana buguhesha ubuzima aho uri buguhesha kubaho uburyo bw'imana bugukingurira gereza uburyo bw'imana bukingura imiryango yose arifu uburyo bw'imana buguhesha gukora tugira ngo dusoze nsoze kuri aka ngaka ejo bundi covid itangira twari twibaza ko bizagenda duhangayitse twibaza iby'ubuzima ko bizagenda ndashaka kuba ku buryo gato dusoza uburyo bw'imana nibaza inzira z'imana ntangira gusenga nibaza ese imana yanjye abana bazabaho gute ko murabitoroshe mu kazi kanjye ka buri munsi ntago n'ibintu bitaribwa n'ibintu bigurwa n'umuntu ufite ubushobozi kandi barafunze tuzabaho gute uwiteka negera imana imana ntiyavugana nanjye imana ntiyambwira ndi gusenga umunsi wa mbere umunsi wa kabiri sinabona igisubizo amasengesho ndayasoza icyumweru kiba kirarangiye ngo turi muri guma mu rugo icya gatatu kirarangira turi muri guma mu rugo icya kane kirarangira ukwezi kugiye gushira ngiye kubura mu na telefoni mpamagara aleluya haracyariho ubundi buryo telefoni yampamagaye yari yo hanze mbese usanga nimero yampamagaye ntayizi usanga isi nimero ni iyande nyanditse muri telefone usanga nimero iba kuri watsapu ndamwandikiye mu cyongereza ngicya ni hayi aransubije ati hayi hanyuma ni umuntu imana yategetse ni umuntu wabibonye ni umuntu weretswe ni umuntu imana yasuye mu ijoro ngo imimona ndi ahantu ifite agahinda kenshi hanyuma ashaka telefone yanjye arayishakisha bukeye yarampamagara ngo ati ntago wamenye nitwa ya mazina mba mu gihugu cya kure narenze amerika ni mu mugabane wa kure ni muri australia reka mbivuge ntacyo bitwaye arambwira ngo none se kigali bimeze gute ko numva ubuzima bugoye mu rwanda ni ubuzima turi muri guma mu rugo twese dufite imana icyizere cyane ko twe abantu bazi imana duhorana dufite imana icyizere arambwira ngo humura nagutekerejeho narakurose cumi na rose mbona ari ahantu mfunganye mukaza ahantu bimeze nabi ndakohereza isukari y'abana humura iyo uburyo bw'imana bubonetse imana itanga n'isukari mucitse umutima mu nda inzira nubwo zifunze wowe zifunze hari uburyo imana kigufitiye bugiye nka kabiri hanyuriza amafaranga atari makeya wenda kuba batukujya kumva ari makeya ariko ibihumbi ijana muri guma mu rugo rero amafaranga agaragara ibihumbi ijana yuzuye ambwira ngo njye kuyafata mu mujyi hariya nagiye n'amaguru murabizi nta modoka zagendaga ndayafata ndayazana kubera uburyo bw'imana si cyo gusa n'ibindi byinshi dufite twagiye tubona imana ikora imirimo y'ibitangaza rero bene data nagira ngo mbahumurize iyi mana ivuze ngo haracyari ubundi buryo haba hakiri ikindi cy'imana igomba gukoreramo nsatira gusoza nagira ngo dusoreze ahangaha mbahumuriza mbabwira ko hakiri ubundi buryo imana ifite mu nkundira aho muri mwakirije muri mwe cyagenewe n'imana ivuganye nawe iba ifite ubundi buryo reka dusenge dusoze mpane igira neza tugushimiye ijambo ryawe ryiza duhaye tugushimiye ko uduhumurije ntagushidikanya ku bantu bakubaha ku bantu bakwemera abafite ubundi buryo nubwo isi isa naho ihungabanye ukuntu ariko ku ntore zawe zigutukira ku manywa na nijoro ntuzazireka uzagumye kubana nazo ni nayo mpamvu duhumurije biciye mu ijambo ryawe ngo uduhaye ubundi buryo sawuri yari azi ko birangiye ariko nyamara bitangije icyo ngushimiye ni uko udutanze ubundi buryo aho byari birangiriye bigiye kongera bitangire aho bari bagiye gusebera bagiye kuharirimbira uko tugiye kuburira icyerekezo ujya kutujya dushiriraho aho twari turandiwe mana ntuduhereye imbaraga mu ijambo uburyo bwawe hari ukijije indwara mu ijambo uburyo bwawe hari abantu bari gukora batakoraga mu ijambo uburyo bwawe hari abubakiye amazu mu ijambo uburyo bwawe hari abahaye icyerekezo ndagushimiye kutanze ubuzima mwana mu buryo bwawe urakoze waradukurikiye mwakire uburyo bw'imana
nimwakire uburyo bw'Imana, nimwakire uburyo bw'Imana, nimwakire uburyo bw'Imana. Murakoze. Yari Emmanuel Niyonsenga, telefoni yanjye 0 7 8 5 8 5 26. Imana ibahe umugisha kandi ngo nyibagire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.